bari umupira ariko bagakunda ihangana. Chairman Richard Karasira n'abandi bayoboranye bakunda ihangana, bakunda rivalite, ntabwo akunda umupira ucecetse ukinwa nk'udakinwa. Bakunda ibintu birimo agatuza ihangana. Baravuga ngo rero Rayon Day yabitawa. Tuzategura APR Day kandi zaba mbere ya Rayon Day kandi zabera muri Stade Amahoro. Donc APR ntiyiteguye kubona Rayon Sports ihitanga gutaha Stade Amahoro. Baravuga ngo mu myaka 30 Rwanda rumaze rwibohoye, niba turi APR twa dutwaye ibikombe 2022 mu myaka 30, Rayon Sports igatwara 7, nta mpamvu yumvikana yatuma dutanga gutahira stade nk'igikorwa remezo kigaragaza urugendo rw'imyaka 30 rwo kwibohora kw'abanyarwanda mu bijyanye n'ubukungu ndetse n'ibikorwa remezo. Nagiye kubona nibereye muri stade, ndimo nogeza umupira kuri Radio Rwanda, ngiye kubona mbona kirango ndebye nabi, mbona uwitwa Muvunyi Paul Muvunyi uyu wayoboye Rayon Sports, mbona Paul Muvunyi arinjiye, yari wenyine, yari kumwe n'uwitwa Muhirwa Prosper bayoboranye, yari vice perezida we ndetse n'uwo basangiye komite witwa yitwa Tadeo. Inshuti za Lorenzo Info zirakomeze neza cyane, ikaze kuri stade Kigali Pele. Angaha ndi ni munsi gato ya stade, hamwe kuri tapi, hamwe abana bidagadura. Mu by'ukuri mvuye kuri match ya PFC n'ikipe y'Amagaju, mvuye gusoza mu buryo bwa official championnat ya saison 2023-2024. Mbazaniye rero reportage, inkuru y'ibyabereye kuri stade Kigali Pele uyu munsi. Ngiye kubanza nkubwire ko ari byo bintu bya mbere mbonye by'ibirori by'umupira w'amaguru hano mu Rwanda kuva natangira kureba iyi shampiyona. Nakubwira impamvu zigera muri 5 APR FC yakoze ibintu bitarakorwa n'indi kipe n'imwe ariyo yose, kandi yamanitse agati ku buryo nta kipe n'imwe izigera ibikora. Mbere na mbere n'umukino waguye ikipe ya APR FC cyane, kubera ko Amagaju yari yakaniye cyane, bakiniraga imbere ya stade yuzuye abafana, bivuze ko nyine yari match ya pressure, bakeneye kwigaragaza. Ni match yari ikomeye cyane ku buryo APR FC yabuze gato ngo itsindwe uyu mukino, ariko APR FC bikoze neza, yarihanganyije igitego kimwe kuri kimwe. Yabanjwe igitego n'Amagaju cyatsinzwe n'uwitwa Ibuti Haji, cyaje kugomborwa igitego cyiza cyane cya Ombolenga Fitina Omba Bebe, ex capitaine wa APR FC. Hanyuma rero ni match ya nyuma ya saison, APR FC yatwaye igikombe habura imikino itatu ngo saison irangire. Amakipe yahaye icyubahiro, navuga ko ekipe ya mbere yahaye God of Honor ni ekipe ya Gasogi United, ekipe ya kabiri yahaye God of Honor ni ekipe ya Gorilla, ingira ekipe ya Amagaju inkuba zesa yo mu karere ka Nyamagabe. Mu byukuri yari yaje mu byukuri kwikamata kuri stade, ariko byose bigenze neza. APR FC ifunze imikino 30 idatsinzwe umukino n'umwe muri championnat nyine muri iyi saison. How beautiful, how good, yagenze neza cyane mu byukuri. Bravo kuri ekipe ya APR FC. Ni match yari abanyacyubahiro benshi cyane, cyo ni cyambere wamenya. Kubera ko hari umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Mubarak Muganga, akaba ari ex chairman w'ikipe ya APR FC, yahoze ari umuyobozi wa APR FC birumvikana umwaka ushize w'imikino, nibwo saison yarangiye ahindurirwa inshingano n'umukuru w'igihugu cy'u Rwanda Perezida wa Repubulika Paul Kagame, amugira the CDS. Ubwo rero umukuru w'igihugu cy'u Rwanda amugiraga the CDS Chief Defense Force, like umuyobozi mukuru w'ingabo z'u Rwanda nyine, umugaba mukuru w'ingabo, yahise arekura inshingano zo kuyobora APR FC. Yasimbuwe rero na Colonel Richard Karasira. Ni saison ya mbere ayoboye ekipe ya APR FC, ariko atwaye igikombe cya championnat adatsinzwe umukino n'umwe. Bravo kuri we, yakoze ibintu neza cyane. Ni ekipe yahindutse cyane, kubera ko abantu bakirebera APR FC mu mutaka w'ikipe idakomeye, ahubwo yibirwa n'abasifuzi, igura amanota. Abo bantu barasigaye cyane, kubera ko nk'iyi saison APR FC ntabwo yigeze ikora izo maguye, ntitwigeze tuzumva na rimwe amakosa y'abasifuzi. Iyi saison twayabara kubasifuza, ariko APR FC ntabwo yigeze yumvikana muri maguye zo hanze y'ikibuga, nyuma y'aho Mupenzi Eto na bagenzi be bafunzwe, bisa n'ibyarangiye. APR FC rero imbaraga zayo urazibonera nyine mu kintu cyitwa organisation y'ibintu byose. APR yakoze ibintu
kuva nko ku isaha y'isaha yine nari ko hano kuri Stade Kigali Pele murabona ko n'iminwa yumye birakwereka ko naniwe cyane kubera ko abankurikiye kuri Instagram kuri Facebook mwabanye ko nagiye mbama video iyo kuva mu gitondo nganira na n'umubyeyi wa ruboneka Jean Bosco mubaza utubazo tugiye dutandukanye interview mwayibonye nashyize kuri channel ya kuri Instagram mwayibonye interview minota irenga itatu kugera ku bafana uburyo bisi ya PLFC yinjiye APRFC ifite bis ya like ya yashize birango byayo bis nini cyane mu byukuri mugiye kwibona muraza kwibona itembera umujyi itembereza igikombe ni geste nziza cyane kwa APRFC sanswe igenda muri kwasteri za Ministry of Defense ariko bafashe bis nini cyane bayishyiraho birango bya APRFC abibuka ekipe ya piramide iza mu Rwanda uburyo yafashe ama bis ikayaha ibirango kabisa kagira meza cyane APRFC nuko yaje hano kuri stade niyo video iyo bis mwayibonye kuri kuri Instagram yanjye amakuru namenye nuko APRFC ngo irimo irashaka bis izagurwa hanze y'urwanda ikaza mu Rwanda izaba atari bis ya Minadef izaba atari bis y'igisirikare izaba ari modoka ya gisivire ifite plaque ya gisivire ariko bisi gitangaza imeze nka zimwe z'amakipe muzi nka za Young Africans na za Simba yama bisi mona ya za Azam FC APRFC irashaka bisi y'urwo rwego n'abajaba no muri APRFC umunsi bayungiye ko sezitaha APR iraza kuba ifite iyo bisi ewana ya kasa mutwe ya bisi ifite metero nk'eshatu mu uzamuka ya bisi kabisa iremereye ama bisi ubona y'amakipe aremereye cyane i Burayi APR icyo kintu ikirimo iramira gikora mwabonye ko APRFC yakoze ikintu bita application APRFC app mushobora kubona kuri telefone za Android ubu ngubu iyo bis iyo application iriho muzajya muri hamakuru ya APRFC murebereho imipira rimwe na rimwe ya gicuti murebereho imikino imwe n'imitandukanye uyu munsi rero APRFC ibintu yateguye birakwereka ko nyine iri mu mujyo w'iterambere wo kuba ekipe noneho ikomeye kandi muri kategori zose mu gutsinda mu kibuga ariko no mu buryo bw'imiyoborere smartness uburyo igaragara ku buryo bari ekipe uno kavuga ngo this football club ni kipe iri professional well ndahera ku kintu cy'abafana abafana bari benshi stade yuzuye match irinzirangira bakinjira bravo abafana bambaye gute bambaye impuzankano bambaye neza imipira yanditseho hagati akantu arimo akantu kuruziga kakarango kuruziga hagati yanditseho champions iyo champions iragaragara ari gikombe hanyuma hejuru handitseho dominating hasi since 1993 bigaragaza ko APRFC ni ekipe yafashe umupira w'u Rwanda irawiharira itwara ibikombe idahanganye cyane n'andi makipe ubona iyarusha kuva mu 1993 kubera ko kuba icyo gihe APRFC itangira gukina championnat imaze imyaka 30 ibayeho muri iyo myaka 30 kuva ibayeho APR itwaye ibikombe 2022 bisobanuye ko andi makipe yose asigaye yose yakinye championnat ariho natakiriho yagabanye ibikombe 8 byonyine muri iyo bikombe 8 Rayon Sports atwaye ibikombe 7 ekipe ya Atraco itwaye igikombe kimwe birakwerekana nyine iyo domination APRFC yakoze kwiharira umupira w'u Rwanda mu myaka 30 yose ishize niyo mpamvu iki gikombe ari igikombe kidasanzwe none bagitwaye neza cyane badasinzwe muri sezo yuzuye vraiment ni ibintu biri incroyable ni ibintu biremereye cyane abazi umupira uburyo ugora abazi uburyo gutsinda match umupira amaguru bigora n'abantu bakurikira umupira cyane murabizi uburyo bigoye cyane abafana bari bahari kandi bari bambaye neza cyane baberewe pe amabendera hari ikintu tutajya tubona mu Rwanda cyane afana mu Rwanda usanga ari abavuvuzera bu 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 abafana mu Rwanda ugasanga n'abafana bo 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 kubuinga ariko APRFC imifanire yayo urabona muri stanza abafana amabendera menshi cyane arimo aragenda wavinga mu kirere babyita waving flag mwigira inyuma sha mwegera inyuma cyamuze musuza wano kuri Lorenzo Mfo ni rusha kugaragara kuri Lorenzo Mfo vayo vayo ariko mwite mwegera inyuma ke meze bite meze neza muvuge ngo Lorenzo Mfo mukunda aya makipe APR kunda APR wo kundi ihe
APR. Mukunda APR mwese? Mwarebye match? Oya. Muziko yarangiye? Oya. Ntabwo mwumvise radio? Ntabwo mwumvise radio? Yagumvise. APR yanganyije n'amagaju igitego kimwe kuri kimwe. Yego. APR itwaye igikombe cya champion barimo kukiha kano kanya. Murishimye? Turishimye. Ngaho mugende mwegere inyuma ntimwegere kamera cyane mureke nkore ikiganiro, sibyo? Good. Abafana wa Perse rero aya mabendera nkuko babwiraga amabendera menshi bagenda bayazunguza mu kirere umwuka twahumekaga nge nogezaga umupira na Rugangura Axel umwuka twahumekaga ntabwo bavaga muri ibiti by'inyamirambo bavaga kuri aya mabendera yari menshi cyane mu kirere kabisa ba wavinga waving flag waving flag waving flag it was absolutely incredible ama banners bya birango bigenda bisenguruka muri stade imyenda ishanyije birango bya PFC it was incredible byari byiza cyane mu byo kuri bona ari ibintu bifite uburyohe cyane hanyuma rero mvuye ko bafana ngiye ku mitegoro noneho uburyo wateguye ceremony uyu munsi uburyo wateguye imihango yose mu buryo bw'abahanzi bari batumiye abahanzi bagera muri batatu bakomeye batumiye Bruce Melody numuhanzi usanzwe akorana na Bralirwa kubera ko ni brand ambassador w'ikinyobwa cya Primus ari nacyo Bralirwa yamamaza muri championat yacu amasezerano uyu munsi yarangiye ariko amakuru agiye hanze mbere nimugoroba avuga ko Bruce Melody yanze kuririmba muri iyi ceremony ya PFC kubera ko ngo yasabye ko imitegurire igomba kubiri kuri standard mpuzamahanga hagomba ko hari stage Bruce Melody aragira ati nge sindi umuhanzi ufata mikro ngo ngende nzenguruka muri stade like ngende nzenguruka muri stade abafana twegeranye avuga ati ndi umuhanzi uri ku rwego rw'uko niba ndi buririmbe mfite performance ngomba kuba nubakiwe stage ndende kuburyo umuntu wese ahantare abandeba Bruce Melody rero ngo niyo mpamvu yabyanze amakuru yagiye hanze hakirikare turayamenya ariko abandi bahanzi batumiwe harimo Chris Easy yakoze performance nziza cyane kabisa hanyuma nyuma ya match witwa Chris Easy yakoze performance mbere ya match yakoze performance muri mita Chris Easy muramuzi cyane yakoze performance muri mita hanyuma uwitwa Riderman Rider Zone niwe ufashe mikoro noneho muri kuri half time mu match rangiye barimo gutegura stage yo gutangira igikombe Riderman afashe mikoro azenguruka stade mana y'u Rwanda uyu muhanzi witwa Riderman ni umuregende mujye mu mwuba hape nakasa mutwe ya stage Bruce Melody ashakaga Riderman ntabwo ayikeneye afashe mikoro azenguruka stade here kuri yandire bajye baririmba ngo ngo twanyweye turi kwa mutangana murayizi yitwa ngwiki yitwa ngwiki ndirimba Riderman ntago mwizi hanyuma nyuma aririmba indirimbo mu byukuri aririmba dore igitangaza dore uburanga burenze burangaza ari indirimbo kabisa nziza abantu bakunda abyina muri stade ewana simbuka bimwe by'abahanzi ewana byakasa mutwagira cyagira cya Riderman aryohereje abantu hariya ku buryo buryoshye sana bravo kabisa kuri Riderman yakoze performance nziza cyane abahanzi rero muri batatu batumiye babiri ba performance kandi abikoze neza cyane kuba hanzwe abafana bishimye ntacyo bajurira na kimwe bishimye cyane bora hanyuma rero nyuma y'abahanzi mu bijyanye n'abadije abadije bose bari bahari umudije mukuru kuri turntable yiwe nini cyane yitwaga DJ Toxic wa mudije w'inzobe cyane ugira amatatuwaje niwe wa DJ uyu munsi wumve kategori nyine ibirori byari biriho niba DJ ari DJ Toxic DJ wa mbere mu Rwanda MC yari MC wa mbere mu Rwanda MC David Bayingana yari yungirijwe na MC wa kabiri mu Rwanda MC Brian bombi bakoraga MCing vraiment birakwereka ko aperera tegwe ku rwego ruhambaye entertainment ari ku rwego ruhambaye cyane uretse ibyo rero ingabo z'igihugu zigira itorero ricuranga za fanfare Army Jazz Band bro bakoze navuga umuzenguruko bari abaperforminga bavuza za fanfare zabo mu ndirimbo za PFC zizwi mbere ya match na nyuma ya match barabikora uretse yo bande ya gisirikare hariho kandi abana biga umuziki ku nyundo bakubitaga umurishyo w'ingoma bakoze performance imbere ya match it was incredible byari biryoshye sana navuga ko kuri kijyanye na entertainment byari ibyo kandi byari ku rwego mu by'ukuri ruhambaye APR yamanitse agati hanyuma rero ku bintu bijyanye na organization nanone hagaragayemo kwibuka Dr. Adele Zran yahoze ari umutoza wongerera imbaraga abakinnyi muri ekipe ya APRFC akaba rero abakinnyi basohoka muri vestiaire basohotse bambaye imipira yanditseho rest in peace Dr. Adele Zran n'andi magambo y'icyarabu ariko hariho n'ifoto ye
bigaragara ko muri iyi invincible season ya PFC barazirikana nyine najya kwigendera Dr. Zerane mu Nyatunisia witabye imana muri sezo mu byukuri mu hagati imana imuhe iruko ridashira APRFC rero ku kintu cyitwa organization y'imatch ya nyuma babishyize ku rwego ruhambaye ahantu Rayon Sports izajurira ni kuri Rayon Day uburyo izategura Rayon Day nibyo bizerekana ko ushobora gukompeta kuri organization ihambaye gutya gusa makuru mfite ntabwo araza kuba meza ku bareyo kubera ko nabwiwe amakuru ko ekipe ya APRFC nari gutegura APR Day sezishize Team manager ekipe ya APRFC yitwa Ntazinda Eric sezishize yateguye APR Day igihe cy'abana gitoya umwanya w'abana muto yo kwitegura barayireka ariko bafite amakuru ko Rayon Sports yamaze gusaba stade amahoro kuzayikoreramo Rayon Day all right mu bintu tagenda ko ushobora kuzabera muri stade amahoro nkoze prediction mbere y'ibindi itariki yageze ukwezi kwa karindwi ku munsi wo kwibohora kw'abanyarwanda ibirori heganya ntekereza ko ushobora kuzabera muri stade amahoro amakuru makuru mfite donc yaje hakiri kare bizabera muri stade amahoro bisobanuye ko ari bwizatahwa bwa mbere stade amahoro ibirori rya kabiri bizaberamo bikaba irahira ry'umukuru w'igihugu risanzwe bibera muri stade amahoro ubu ngubu noneho n'inshya nta kabuza bizaberamo nicyo ntekereza niyo makuru donc mfite kugeza ubu ngubu ikintu ro cya gatatu kizaberamo harimo igikombe cy'isi cy'abavetera kizagira ngo mu kwezi kwa cyenda niba mbyibuka neza ariko mbere yaho Rayon Sports yapanzemo gukoreramo Rayon Day Rayon Day murabizi ko muri pre-season imbere gato yo gutangira season Rayon Sports itumira ekipe yo hanze barimo baragerageza kuzatumira ekipe ya Young Africans cyangwa se Simba bakayitumira agakina umukino wa gicuti bakamurika season bamurika abakinnyi baguze n'ibindi byo n'imyambaro n'ibindi byinshi bigiye bitandukanye iyo exhibition ikaba APR kimenya makuru ko Rayon Sports ifite gahunda yo gukoresha stade amahoro muri Rayon Day bwa mbere APR FC nayo mu ibanga rikomeye ngo yatangiye gutegura APR Day abantu twaganiriye bari hafi ya APR FC bambwiye ngo APR FC irimo gutegura APR Day ntibitaye ngo ninde wasabye stade mbere y'undi APR FC nimara kuba tayari igabasaba stade amahoro izasaba itariki ya vuba ya mbere ya Rayon Day kandi ngo nta mpamvu nimwe izabuza APR gukoresha stade amahoro mbere ya Rayon Day tugiye kumva iyo saga izamuka cyane mu itangazamakuru ry'u Rwanda rya siporo tugiye gutangira kumva icyo kintu abatumva neza iyi komite nyobozi ya APRFC iri ubu ngubu iyobowe na chairman Colonel Richard Karasira ni abantu bakunda bari umupira ariko bagakunda ihangana chairman Richard Karasira n'abandi bayoboranye bakunda ihangana bakunda rivalite ntabwo akunda umupira ucecetse ukinwa nk'udakinwa bakunda ibintu birimo agatuza ihangana baravuga ngo rero Rayon Day yabitaba tuzategura APR Day kandi zaba mbere ya Rayon Day kandi zabera muri stade amahoro donc APR ntiyiteguye kubona Rayon Sports itanga gutaha stade amahoro baravuga ngo mu myaka 30 Rwanda rumaze rwibohoye niba turi APR twadutwaye ibikombe 2022 mu myaka 30 Rayon Sports igatwara 7 nta mpamvu yumvikana yatuma dutanga gutahira stade nk'igikorwa remezo kigaragaza urugendo rw'imyaka 30 rwo kwibohora kw'abanyarwanda mu bijyanye n'ubukungu ndetse n'ibikorwa remezo ntibemera ko rwose Rayon Sports igomba kubatanga gukorera muri ya stade well mbiteza amaso nashaka kureba uko bizagenda uko bizabikomeye cyane mbiteza amaso nimo ndareba ngo bizagenda gute uzatanga mundi hariya ariko ndakubwiza ukuri ni ibintu bikomeye cyane ni ibintu bigoye pe ni duel iri ku rwego ruhambaye cyane uratekereza rero wowe ukurikira iki kiganiro ko ari nde uzatanga undi kwinjira muri stade Kigali Pele yaba ekipe ya Rayon Sports n'ikipe ya APRFC Rayon Sports ifite traditional Rayon Day isanzwe iriho hari na APRFC yifuza gutangiza APR Day uratekereza ari nde mu by'ukuri uzatanga undi kwinjira muri ya stade y'umutamenwa iri ya stade gitangaza muri ma muri makuru rwego rwa Afrika
uratekereza ko ari ndu zatangamo undi mu gutaha stade amahoro ikintu cyanyuye gikomeye uyu munsi noneho kurusha ibindi nicyo ndi busorezeho aba legends nibintu bibiri ndi busorezeho ko nasoreza kuri Rayon Sports geste nabonye uyu munsi kuba Rayon ndaza kwivuga nako nibyagenda ariko kuri APR FC yatumiye aba legends b'ikipe ku buryo mu gutanga igikombe mu kuvana igikombe muri vestiaire cyazanwe n'uwitwa Aimé Désiré Ndanda Aimé Désiré Ndanda ndizeye niwe wazanye igikombe akivanye muri vestiaire mbere y'uko match itangira ntiyari wenyine yaje agifashe ari kumwe n'aba legends b'ikipe ya APR Football Club Aimé Désiré Ndanda niwe wari ugifite yari kumwe na Sibomana Abdul baramenye akina ekipe ya APR FC yari kumwe n'uwitwa Eric Nshimimana muramuzi cyane ni umutoza w'umupira w'amaguru ucika shane nimo gukora ikiganiro okay cicika muturage nimo gukora ikiganiro okay harimo uwitwa Rudif nawe yarimo harimo Bizimana Didier aho zari myugariro ukomeye cyane muramuzi mu Rwanda ndetse na Jimmy Gatete nawe yarahari bari bambaye za ya mipira ya APR FC yanditseho yanditseho donc dominating since 1993 ari kuitwa Ndanda rufite igikombe yari yambaye wa mpira wa APR FC noneho wo guha icyubahiro Dr. Adel Zran staff ya APR FC niwe yari bambaye kwera ko we asanzwe no mu staff y'ikipe ya APR Football Club iyo ni geste nza cyane kubera ko match rangiye noneho igikombe bakijyana kuri stage ngo bagitange uwakijyanye ni nyiri bitego mana y'ibitego rutayizamu w'abanyarwanda ibihe byose ni meri 10 Gatete Jimmy ni wajyanye igikombe kuri stage Jimmy Gatete muramuzi ko twanamwakiye muri studio za Radio Rwanda mu minsi mike ishize arimo aratuganira ku rugendo rw'umupira ndetse na experience ya nyuma yo gukina umupira APR FC yahaye icyubahiro aba legends ni ibintu Ferwafa itigeze ishobora mu mateka yayo guha icyubahiro aba legends bakagaragara mu bikorwa by'umupira bikomeye twabinenze Ferwafa igihe kirekire byarananiye ariko APR FC irabikoze ku ba legends bayo APR FC rero yubahwe kukirona nakomeje kuzanamo abareyo muri izi gahunda kuki abareyo nakomeje kuhagarukaho nagiye kubona nibereye muri stade ndimo nogeza umupira kuri Radio Rwanda ngiye kubona mbona kirango ndebye nabi mbona witwa Muvunyi Paul Muvunyi uyu wayoboye Rayon Sports mbona Paul Muvunyi arinjiye yari wenyine yari kumwe n'uwitwa Muhirwa Prosper bayoboranye yari vice president we ndetse no basangiye komite witwa yitwa Ndera yitwa Tadeo abazi yo komite ya Rayon Sports y'icyo gihe ngira ngo if you know you know kanze ndebe neza sha buryo binjiraga kandi buryo binjiraga kabisa munyihanganire gato ndeye uburyo abagabo bari bicaranye yes Rayon Sports yaruka igikombe muri 2019 right sezo 2018 2019 ngira ngo ni igikombe yatwariye hera kire yego iyo komite nibwo Rayon Sports reka gutwara igikombe iyo komite yari yobowe na Paul Muvunyi ari perezida wa Rayon Sports yungirijwe na Muhirwa Freddy yari kumwe bari kumwe kandi nitwa Tadeo twagira Yezu bari kumwe muri komite iyo komite yahaye igikombe Rayon Sports iheruka kuva ubwo hashize imyaka 5 iko Rayon Sports idatwara igikombe iyo komite yose yinjiriye rimwe muri stade bakirwa na APR FC barabasuza bahe imyanya y'icyubahiro ikintu gitangaje yanatangaje abareyo bagiye baza kutubwira turimo kogeza na match atubwira bati bari abantu baje gukora iki nuko batajya bareba match twe tuzi ko abagabo batakiza kuri stade bacitse ku mupira yaba Muvunyi yaba Freddy yaba Tadeo ntibagaragara cyane kuri stade bakibaza ngo niba bataza kureba match za Rayon Sports
kibaje kureba celebration z'igikombe cya PFC ese n'ukugaragaza n'ugusembura president Jean Fidèle basa n'abahanganye muri giye amatora yegereje kubera ko abayoboye Rayon Sport ntibifuza ko Jean Fidèle yongera kuyobora Rayon Sport kubera ko imyaka inayoboye yaranzwe navuga n'umwuma w'igikombe Rayon Sport nta gikombe yatwaye cya championnat uretse igikombe cy'amahoro kimwe gusa yatwaye ndavuga mu ikombe nyine major trophies ibikombe bikomeye ntago mbaramoza RNIT iterambere fund ntago mbaramo ibikombe nk'ibyo ngibyo za spirit coupe I don't care ese iyi komite barimo barereka ritadi ko noneho mu buryo bwereye batari kumwe nawe ko he is on his own ko ibyo arimo agomba kwibamo wenyine bazajya gushakira ibyishimo aho biri muri ekipe ya PFC tumaze bitubona abafana ba PFC bajya muri ba Rayon Sport bajya muri PFC uwitwa Sarpongo yarahiye muri ekipe ya PFC nyuma tubona uwitwa Haji Kanyabugabo wataga n'amafaranga muri Rayon agiye muri ekipe ya Gasogi n'uyu munsi hari abafana barahiye muri APR imbere ya match bavuye muri Rayon Sport tugiye kubona tubona noneho Muvunyi Paul Mihirwa Freddy na Tadeo tubona binje muri stade baje gushyikira ekipe ya PFC baje kusangira na ibirori like mwe muratekereza iki abahoze bayobora Rayon Sport bakabaye bari inyuma ya president Jean Fidèle bamufasha uyu munsi ese koko bya ukwihuza kongera gukora ubumwe bw'abareyo byananiranye burundu ese iyi message rashatse kugaragaza iki iyi message ari message y'iki kubona abahoze bayobora Rayon Sport baje guserebura igikombe cya PFC mu mwaka mubi wa Rayon Sport navuga mu mateka yayo Rayon Sport iratsinzwe ku buryo na match ya nyuma ya sezo bayitsinzwemo na Kiyovu Sport nta gikombe kigaragara batwaye nta gikombe cy'amaro na shampiyona ntibazasohoka bazaguma ku rugo muratekereza iki muratekereza impamvu yazanye Muvunyi guserebura igikombe cya PFC ikazana Freddy ikazana Tadeo bakaza hano muri stade Kigali Pele guserebura igikombe muratekereza ko ari impamvu ki yabazanye mumbwire icyo mutekereza hano kuri YouTube twe dusangira ibitekerezo gake gake ariko mivuge mudaseserezanya kubera ko nubwo Rayon Sport iheruka igikombe cya shampiyona ariko icyizere cyari ko mu gihe kiri imbere ishobora kuzaba nziza kurushaho ndetse bishobora no kuzatangirira mu matora azaba mu mpera z'uyu mwaka tumenye ubuyobozi bushya bw'ikipe ya Rayon Sport reka turebe uko bizagenda uko bazitwara uko bazagura abakinnyi ku bintu byose bizagenda kuko abakinnyi benshi ba Rayon Sport ntabwo bahari afite abakinnyi batandatu gusa afite amasezerano ubu ngubu nasiko Mihire Kevin yamaze gusezera niyo wari umukinnyi wabona mwiza Mary Schuel ushoje shampiyona muri Rayon Sport bro Mihire Kevin ni mwiza ku buryo abafana ba PFC twaganiraga niwe mukinnyi wa muri Rayon Sport bifuza ko ari muri APR bambwiraga ngo ubundi uri umuturage ngo ni gute yagiye gukunda Rayon Sport ntaze muri APR kweri ko ari umukinnyi ubereye APR uburyo yitwara uburyo akina ko ari umukinnyi w'umuhanga kandi ubona ko ari kanyarwanda mwana vure mufite indangagaciro ni gute kweri yisanze muri Rayon Sport nago babyumva nyina abafana ba PFC niwe mukinnyi for your information wa muri Rayon Sport abafana ba PFC bifuza ko yakabaye ari umukinnyi wawe yaje baho ko bavuga ngo muri ikipe y'abakeba mbambwe ngo mpite umukinnyi akaba akinira ikipe yanjye nahitamo uyu abafana ba PFC bahitamo rero Mihire Kevin ariko yarasezeye yabonye ikipe hanze tutaramenya nabwo arayitangaza mumbwire icyo mutekereza kuri ibirori APRFC yakoze byo kwerekana igikombe abagiye kuri stade mwandike hano mumbwire cyo mubitekereza yo commentaire mwakora batagiye kuri stade namwe mwabikurikiye kuri radio no kuri televiziyo mumbwire uko mubyumva ndetse nuko celebration APRFC yayikoze muyihe n'amanota muyi rating ku manota 10 APRFC muri aya manota ngaye ku 10 kuri celebration y'igikombe mubimbwire mu byandike hasi muri commentaire ku munsi w'ejo none nzakora ikiganiro nicaye ntananiwe mfite ijwi ryanjye ryiza ntuje babwire assessment ya sezo yose toza mwiza abakinnyi beza 11 beza ba sezo ku munsi w'ejo duhurira kuri radio Rwanda ariko nyuma yaho tuzahure no kuri Lorenzo Mfo hano turebe uburyo twa rating iyi sezo n'uburyo sezo yagenze kandi ayo match ya Musanze suburyo irimo kurangira kuko yatangiye nyuma yatangiye ari saa 9 donc nkeneye kumenya uko yarangiye kugira ngo nsige mbibabwiye sinzi nibirarangira ariko nkeneye kumenya match ya Musanze n'ikipe ya Police barimo gukinira i Musanze Musanze FC nayo irishimye kubera ko iraserebura ko igize sezo yabo ya mbere nziza mu mateka yayo kubera ko n'ubwa mbere yabi ya gatatu
nta nubwo Musanze FC yigeze bihakane mu mateka yayo muri championnat. Ariko this time Musanze FC ibonye umwanya wa gatatu pole sana ku makipe yamanutse notamment amakipe ya Etoile de l'Est ndetse n'ikipe ya Sunrise. Bravo ku makipe nka Bugesera yarokotse ku munsi wa nyuma wa Rwanda Premier League, nabwo bisanzwe kubona amakipe abiri amanuka tuyamenya kuri jurune ya nyuma. Ni sezo nyine idasanzwe arimo Joy atari ku makipe atane igikombe gusa n'amakipe mato arimo Joy n'ubwa mbere tubona ekipe igira abantu tarenga 30 ariko ikamanuka. Buriya twabona ekipe igize abantu 30 tukavuga ngo byarangiye ntabwo yamanuka. Ariko Sunrise manukanye amanota arenga 30 na Etoile de l'Est même chose, kubona ekipe manukana amanota arenze 30 ntabwo bisanzwe. Ari sezo idasanzwe irimo agatuza irimo amafaranga menshi abakipe agigira ahangana ku buryo bukomeye cyane. Abo twabanyero bose muri sezo mwigurira akantu bravo, ubwo tugiye kugenda tubana mu bindi gahunda z'amavubi n'ibindi byinshi. Icyo nakwizeza nuko kuri Lorenzo Info utazigera uhabura ibiganiro, uzahora uhafite video zo kureba zisa neza, amajwi ameze neza, ibintu biryoshye meze neza cyane. Mbashimire kandi bifurize ibihe byiza cyane. Nitwa Lorenzo Christian Musangamfura, iyi ni Lorenzo Info. Boom!